Turakabuze, turakabuze, turakabuze. None abantu batangiye kunyataka, barimo kuntuka ngo ugiye ngo wabuze tureba hehe. Nese ubu ngubu ni gute ushobora kwicara hose ko ufite abana bajya mu nguni zitandukanye zo hirya no hino, baba bari bujye ku ishuri, bari bujye mu tundi tugahunda, none akarenze hano igihe mubajyana muri expo? Mwafasha abana banyu mukababwira nimero zanyu za telefone, byibuze umwana yazajya abura nk'uko twirirwa tubona ku WhatsApp mubaza ngo umwana ari, umwana ari, umwana ari, ngo twamubuze, akajya abwira abantu nimero ze za telefone, byibuze iya se cyangwa iya nyina. Umwana kugeza igihe amaze ngo papa witwa nde? Ntabwo mbizi. Mama witwa nde? Ntabwo mbizi. Mutuye he? Ntabwo mbizi. Fata umwana wawe mu bintu yiga by'ibanze, amenye amazina yawe, amenye ya nyina, amenye ay'umuturanyi byibuze uri aho hafi, amenye na nimero zanyu za telefone n'aho mutuye. Naramuka abuze kubera impamvu zitunguranye, bazamenye uburyo babashakisha n'uburyo babona ukuntu uwo mwana ataha, ntibirirwe baburabura ngo babuze umwana. Muzerekane ku kintu cyo gufasha abana banyu kumenya utuntu twinshi bakiri bato. Ubu ndabanoshe.